Ndiyo twabasuhuje uyu munsi ndashaka kubereka ukuntu ushobora gusaba uruhushya rwo gukora ingendo muri kino gihe cya coronavirus. Urabizi ko ntabwo byemewe, gahunda ni ukuguma mu rugo mu buryo bwo guhagarika ndetse no kureka gukwirakwiza icyorezo cya coronavirus. Tangira ukora subscribe kuri channel yacu, ni iyi ngiyi Isange Digital. Ukande n'akamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubona updates kuri video tugenda tubakorera za buri gihe zihoraho kandi zibafitiye akamaro. Urubuga nta rundi ni mc.gov.rw nk'uko mubibona byanditse hano. Uraza ukajya kuri iyo website, ukaza hano hariyo aho bakubwira nyine gusaba urwo ruhushya. Ariko mbere na mbere reka mbanze mbereke mbibutsa gatoya ingingo ibikorwa byemewe cyane, harimo ibikorwa by'ubuvuzi, ibikorwa byo guhaha by'ubucuruzi ariko bw'ibanze, ndetse n'ikindi kibazo runaka waba ufite cyangwa ikindi kintu, ikindi gikorwa waba ufite gukora cy'ingenzi. Nk'urugero harimo serivisi z'amabanki, serivisi zo gutabara n'izindi serivisi z'ingenzi wowe wumva yuko zikenewe, ukabisabira nyine uburenganzira. Utangira ukanda hano request clearance ku bantu bakoresha icyongereza cyangwa se saba uruhushya. Reka dukoresha uburyo bw'ikinyarwanda dusaba uruhushya. Ukimara gukanda kuri saba uruhushya, urabona ko barahita bakuzana hano kuri iyi fomu iri hasi, ariho utangira buzuza imyirondoro cyangwa se n'ibindi bitandukanye, impamvu zawe usaba icyo cyangombwa. Icyangombwa gitangwa na polisi y'u Rwanda, polisi y'igihugu. Uraza wuzuzemo hano amazina yawe, indangamuntu yawe cyangwa pasipoti, nimero ya telefoni, usobanure aho uri guturuka, hano ushyiremo aho uri kwerekeza, noneho uvuge n'impamvu nyine ituma ugenda. Ibyo numara kubikora urakanda submit, ube umaze gutanga ubusabe bwawe, utegereze mu gihe gito cyane kitarambiranye baguhe igisubizo cyawe. Murakoze kudukurikirana kanda subscribe ujye ugumirana na video nyinshi zikugezaho byinshi bitandukanye. Murakoze.